Reka nkwifuriza muri dukomeje kubana ku Mvano TV, tubashimire ko mudukurikira. Kuri ya gahunda yo gusobanura amazina, tugeze ku izina Caleb. Caleb ni izina rihabwa abana b'abahungu rikomoka mu Giheburayo. Rifite ubusobanuro butandukanye, ariko ubw'ingenzi ni ugusobanura umuntu uyoborwa n'amarangamutima ye, ariko rishaka gusobanura muri rusange uyoborwa n'umutimanama we. Caleb kandi turisanga muri Bibiliya ahavugwa mu gisekuru cya Yuda. Akaba ari umuboherejwe na Mose mu gutata Kanahani, yafatwaga nk'igihugu cy'isezerano kimwe Abayisiraheli berekezagamo bava mu Misiri. Caleb rero aba ari umuntu ukunda kwinezeza cyane, kandi ubuzima agezemo bwose buramukundira, mbese ngahantu ageze henshi haramworohera. Caleb aba ari umuntu ukunda gutembera no kunguka ibintu bishya, kuko ari byo bituma yumva anezerewe mu buzima bwe bwa buri munsi. Caleb kandi bakunze kuba umuntu utagira ubwoba, kandi impinduka ntacyo zimutwara mu buzima. Aba ari umuntu usabana akanisanzura ku bandi, bikamufasha kugira inshuti nyinshi cyane. Caleb aba akunze gusekerwa n'amahirwe, kandi arizera cyane. Mu miterere ye kandi myiza, aba azi kwemeza abantu ko bari kumwe n'iyo byaba atari byo. Caleb kandi aba akunda ubuyobozi, akanagira intego ndetse akanagirira icyizere mu byo yerekeje nk'umutima, kandi biramuhira. Mbese ngaho uzamusanga ari umuyobozi, aba ari umuyobozi uhamye watanze umurongo ufitiye abandi akamaro. Caleb aba ari umuntu ukunda umuryango we cyane, akanakunda umudendezo n'amahoro. Mu buzima bwe bwa buri munsi yita ku guharanira ubutabera no kubahiriza inshingano ze. Aba akunda kurangwa n'amarangamutima menshi, kandi ubusanga nk'uko twabivugaga ahantu ari umuyobozi kandi ngaranayobora bikamuhira. Dusoze rero dusuza abantu bose bitwa ba Caleb, ababyeyi bafite abana bitwa ko nabo turabashuhuje, n'abandi muzi mu basangiza iyi nkuru bimenye kurushaho. Izina wifuza gusobanukirwa nawe ubicishe munsi y'inkuru mu mwanya wagenewe gucamo ibitekerezo, tuzagusubiza ubutaha. Turabashimiye. Niba utarakora subscribe, ukande kuri buto y'umutuku byanditseho, ukurikize akamenyetso kameze nk'inzogera karakurikiraho. Indi nkuru yose tuzakora ubutaha izakugeraho ku gihe. Mugire amahoro.